Ni kintu cyo bakoreshaga noneho yigiye kujya mu nsengero za none z'iki gihe usanga nabo bafite kijye gusa n'iki kintu cyo hano ariko bakakita irindi zina ugasanga bavuga ngo ni pendo ariko wajye kureba ugasanga ntatandukaniye n'ubundi rihari ese kuki abakera bakoreshaga kino insengero zimwe zikaba zikoresha kino kandi izo nsengero akaba arizo zibamo abantu bahanura berekwa ese ni kubera iki ni ukuvuga ngo waba warazakiriye cyangwa se zaba ziri mu gicumbi kiwanyu cyangwa se zituruka ku mandwa gakondo z'umuryango kwa basogokuru kwa basogokuruza bawe bibazo bikomeye cyane kuko ni hahandi usanga umuntu avuga ati mfite inyatsi ndacuruza ntihagira umuntu unyegera zifite ubushobozi bwo gutuma umuntu aza gusangaje guhaha ibintu ejo ntahagaruke cyangwa se yaza guhahira iwawe ntahagera kigira handi si nicyo gusa zifite ingaruka nyinshi zigira ku bantu zifite ubushobozi bwo gufata umutima wawe zikawuhagutera cyane ukorora ugatunga kuko no gutunga nabyo biba bigo bifite zamandwa kuko zishobora kwica amatungo cyangwa se ukayorora yajya byara ugasanga zirapfuye buri munsi zikabyara zapfuye mwanje kwirirwa cuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwe mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kandi mwamaje kuba inshuti z'akadasohoka mu bitugaragariza mutwereka ko mudukurikira hari benshi rero mudukurikira ariko mutarafata icyo cyemezo cyo kutubera inshuti z'akadasohoka kandi n'ukuri ni byiza ko mudufasha kugira ngo turebe ko dufite abantu dukorera hanyuma abo bantu iyo tubonye ko tubakorera natwe bidutera imbaraga kandi ni na byiza ko tubona umusaruro w'ibyo dukora iyo tubonye rero abantu duha ibintu tukabona feedback yabyo biradufasha cyane natwe mu biganiro byacu no gukomeza gushaka igikomeza kubafasha kumererwa neza rero kuri inshuro si ubwa mbere si n'ubwa nyuma dukunze kuganira na muganga wa gakondo akatuganiriza ku bintu bitandukanye cyane cyane bigendanye n'umuco nyarwanda uburyo abantu bakera bivuzaga uburyo abantu bakera bakoraga ibikorwa byabo bya buri munsi ariko banahangana n'indwara umuntu rero yakibaza ngo mu myaka ya kera kubuvuzi bwa kizungu butari buhari ubundi abanyarwanda bakera babagaho bate bari bameze bate ibyo byerero byose nibyo tureba hanyuma tukavuga ngo ese umuco koyo ucitse agahugu baravuga ngo agahugu katagira umuco karacika ibyo twasigasira gute ubwo buhanga abantu bakera bari bafite kugira ngo bakomeze babusigasire n'abana bazavuka mu myaka iri imbere 100 200 bazaye bakibona ko abakera hari ibyo bari bafite kuko mu myaka 200 nkeka ko hazaba hari iterambere rirenze iryo tubona ubu ngubu abantu buryo bivuzamo buzaburenze ariko hari gakondo abantu bariho hanyuma muganga watangira wenda usuhuza abantu badukurikiye bakunda ibiganiro ubagezaho turabasuhuje cyane nk'uko umunyamakuru abivuze nkaba amazina yanjye nk'ibisanzwe nitwa Habinshuti Jean Pierre abandi umuvuzi gakondo nk'uko abakunze kujya badukurikirana itangazamakuru ryadusuye kuko twemera kuri umwanya nk'uko naryo riba rikeneye kumenya ibyo bijyanye n'ibyo dukora byo kuvura byo gufasha abantu bagakira za ndwara zitabasha kuvurwa mu kizungu ubuvuzi bwa kizungu butabasha gushobora noneho twetano tukabasha kuzibafasha ngira ngo nkaba nyine ndi umuvuzi gakondo ukorera hano muri mu mujyi wa Kigali Nyamirambo ugeze kuri 40 ahitwa Sezike habangira ngo rero kudusura ni byiza cyane banyamakuru w'umu Wavu TV online ngira ngo ni karibu iwacu mu minsi ishize twarimo tuganira ku bintu bigendanye cyane cyane n'ukuntu abantu bakera bivuzaga tureba ku buryo bakoreshaga imandwa bakanaraguza bakagira gute kuri iki gihe abantu benshi ntago bakibyumva niyo bumvisha umuntu bivuga bamufata nk'umuntu wataye umuco cyane cyane ariko ubwo tugende mu turebera mu bigendanye n'iyobokamana baravuga bati ibyo bintu ni ibishitani ni byo kwa shitani nta nubwo dukwiye kuba tubitekereza twari turimo tubireba ariko twajya ngo dukomeze ikiganiro utubwire abantu babifata nk'ibishitani wewe waratubwira guti ndarasenga ndibuka ubushize niko watubwiye abo bantu ubabwira iki cyangwa bamariza ihe mpungenge ko iyo baje kukuraba bataje kureba shitani ngira ngo nabamara impungenge cyane nk'uko bivuze koko ngewe ndasenga ndetse n'icyo gitabo abantu benshi bizera bashidikanyaho bamwe bajyaho impaka bigatera impamvu zo kugira amadini menshi
ngira ngo nange ndagifite mu mutwe wanje ndetse no kugitunga nacyo ndanagifite ngira ngo ni byiza cyane ariko iyo ugiye gufata ibi byubu ngubu bijyanye n'iby'amadini ya none usanga bidindiza iby'abakurambere bacu ba kera cyangwa se uko babagaho kuko bari bafite nabo kwizera Imana bagasenga nkuko twabivuze n'ubundi ubushize ngira ngo tuganiriza hari ubwo rero abiki gihe ntago iby'abakera babigenderaho ahubwo bagenda kubya biki gihe gusa by'amadini by'amatorero by'insengero bakibagirwa imicuga mu muco gakondo w'abasekuruza w'abasogukuruza bagiraga wo kubandwa no guterekera noneho sinicyo gusa ese iyo ngiye kuvuga kuri ibyo ngibyo abakera bakoraga n'abiki gihe badakora ihuriro ryabyo ni irihe ese bitandukaniye hehe bihurira hehe kuko urasanga kera barakoraga ibyo bijyanye no kubandwa no guterekera cyangwa se aribyo twitaga gucisha mu kubandwa rero hari ibyo bakoreshaga icyo bita impinga ari cyo ubu ngubu bita ikinyuguri n'iki nicyo bakoreshaga noneho ugiye kujya mu nsengero za none z'iki gihe usanga nabo bafite kijya gusa n'iki ngiki mfite hano ariko bakakita irindi zina ugasanga bavuga ngo ni ipendo ariko wajya kureba ugasanga ntatandukaniye n'ubundi rihari ese kuki abakera bakoreshaga kino insengero zimwe zikaba zikoresha kino kandi izo nsengero akaba arizo zibamo abantu bahanura berekwa ese ni kubera iki ni kuki abatagira ipendo abatagira ingoma bakera bakoreshaga basogokuru bakoreshaga batagira guhanura no kwerekwa noneho bikagirwa n'abantu gusa bagira iyo ngoma bakagira kubyina bakazunguruka bakavuza induru bakizihirwa abakera bagiraga bitandukaniye he n'abakera kuko abakera barabigiraga bakagira ikingi cyari cyo kinyuguri cyangwa se ari cyo bitwita impinga none bakagira icyo bita ingoma bagiraga no gusangira bagasangira umutsima aribyo twagereranya n'ifunguro ryera ry'abiki gihe nabo ujya kureba ugasanga nabo bakoresha umukati cyangwa se ukarisitiya ariko wajya kureba ugasanga nabyo birajya gusegusa nawo umutsima wa kera bakongera bagakoresha icyo bita umutobe cyangwa se vino kandi nabo abakera nabo bagiraga iyo nzoga cyangwa se bakagira n'uwo musururu ese uribaza ibyo bintu bitandukaniye hehe kuki tugenda mu by'iki gihe ibya kera tukabyirengagiza ni ukubera iki ngewe iyo ndebye kuri icyo kintu nsanga abazungu hari ibintu byacu badutwaye kugira ngo tubitakaze tugendere ku byabo gusa tuhore mu nsengero gusa tuvuge ko ariho Imana iba tuvuge ko abanyarwanda kera nta mana bagiraga kandi barayigiraga bakoraga neza kwa bazi ko umuntu wakoze nabi agomba kubihanirwa ndetse akazanarimbuka ni ukuvuga ko basengaga rero kuko niyo ugiye gusoma kiriya gitabo cya Bibiliya tuvuga usanga kivuga ngo imibiri yanyu ni insengero z'Imana ni insengero z'Imana urumva ko insengero z'Imana ntabwo ari ziranzu zubatse hariya ahubwo insengero z'Imana ni umuntu kuko yo ivuga iti nzagendera muri wowe nture muri wowe nzaba Imana yawe nawe uzaba ubwoko bwanjye urumva abakera ntibajyaga mu nsengero ntabwo bajyaga no muri ibyo byo guterana ariko bari bazi ko Imana ibaho kandi bagakora bino byo guterekera no kubandwa no guha abakurambere amaturo umwero amasaka ndetse n'ibindi bijyanye n'imisuru no kubabyinira kandi ugasanga bafite amahoro muri iki gihe kuturusha noneho ukibaza se ni kuki umuntu ugize ikibazo utewe n'abazimu utewe na nyabingi utewe na bya bitega yageze mu rusengero usanga yamaze kugeramo asa n'uworohewe cyangwa se bakamusengera akavuza induru bati muvemo nyabingi muvemo shitani muvemo imyuka mibi ugasanga abantu mu rusengero benshi bikubita hasi barabonetse kuki biba muri za nsengero izo nsengero zikubita ikinyuguri zikubita ingoma zikubita amashyi kuki ariho biboneka ntibiboneke muri za nsengero zidakoma amashyi zikaririmba zihagaze cyangwa se bagasenga bunamye bapfukamye kuki hatabonekamo abantu bahanura ngo berekwe cyangwa se bakore n'ibyo bitangaza no kubera iki impamvu nuko badafite bya bikoresho gakondo abakurambere bacu kera bakoreshaga bakababaho gusa basenga bahagaze cyangwa se bunamye bagahimbaza Imana badakoma amashyi ngo bizihirwe bazunguruke ugasanga rero abantu benshi baragana muri izo nsengero cyangwa se muri ayo madini bibwira ko bashobora gukiriramo babazimu batera za nyabinyizi batera za mandwa birinze guha inzoga banze guha ibyo basekuruza abo babahaga ugasanga bahoze mu rusengero bagiye kuzasaziramo n'uwo bashije gufasha ntibigende neza ngo za mandwa zimuvemo za nyabingi zimuvemo
ugasanga baravuze ngo nukwizera gukeye ngo ufite ngo yugira kwizera ngo byakuvuyemo ngo buriye ngo ngukora ibyaha ngo byabapaganye eh ugasanga rero ni ikibazo ese izo mandwa zizamuvamo gutazahura mu rusengero ese bazamusengera buri munsi kugira ngo za mandwa zimuvemo urumva bitandukanye nuko twegwe dukora hano uraza iyo tumaze kubona kufite za mandwa bya bitega babazimo bishobora kuba ari gakondo y'umuryango cyangwa se ari imandwa baguteza kuko bishoboke ko udashobora guterekera mu muryango akabona umuntu uterekera za mandwa ziwanyu akaziha inzoga akaziha amata zikagufata rimwe wava mu rusengero ukikubita hasi ukazamba ukarara nabi ukabyimba amaguru ugasakuza ugahinduka nk'umusazi ariko hano uraza nago tugutegeka icyo ugomba gukora ngo uterekere cyangwa se ubandwe ugahitamo ibintu bibiri tushobora gukuraho za mandwa tutagombye kuza ni wawe tukazi gukuraho mu gihe gitoya ntituguhe n'amategeko kuvuga ngo uzahora iwacu hahora uhahora uhagaze utuzanira amaturo utuzanira ikihoya ni rimwe gusa cyangwa kabiri za mandwa tukazi gukuriraho mu rugo cyangwa se mu muryango ziguteza inyatsi ziguteza imikoshi ziguteza imyaku ugasanga umuntu yaragumiwe kubera za mandwa ziwa batazi uko zikora wenda zirashaka yuko azazikorera cyangwa se ari byo yazimye ugasanga umuntu agize imyaka 50 40 ati wamaze uti si umukobwa urumusore ati ndu musore imyaka 50 uzashaka rya ati biri hafi se bizaba ugize imyaka 60 urumva ko ni ikibazo ahangaha rwose uraza ibyo bintu byose tukabigufasha zaba ari imandwa ziguteza amabuye hejuru y'inzu yaba ari ukurya mu kamera nk'uwapfuye cyangwa se abo zifata zikabapfumagura mu ntugu umutima ugatera cyane ukamera nk'aho urwaye umutima nta mutima urwaye ugagana ya nzira y'urusengero uzi ko ugiye gukira bakaguha amategeko ugomba kubahiriza ukayubahiriza ntibigende neza hano twebwe nako tuguha igihe kirekire iminsi itatu kugeza ku minsi irindwi biba byakunze wakize rwose uragira uti ni byiza ko umuntu yabagana hanyuma mukamukuriraho izo mandwa cyangwa akazigumana biba bifite izihe ngaruka y'umuntu yazakiriye ni ukuvuga ngo waba warazakiriye cyangwa se zaba ziri mu gicumbi cy'iwanyu cyangwa se zituruka ku mandwa gakondo z'umuryango kwa basogokuruza bawe ibibazo bikomeye cyane kuko ni hahandi usanga umuntu avuga ati mfite inyatsi ndacuruza ntihagire umuntu unyegera zifite ubushobozi bwo gutuma umuntu azagusanga aje guhaha ibintu ejo ntahagaruke cyangwa se yaza guhahira iwawe ntahagera akigira ahandi si nicyo gusa zifite ingaruka nyinshi zigira ku bantu zifite ubushobozi bwo gufata umutima wawe zikawuha gutera cyane ukamera nk'urwaye umutima ukajya ugusimbuka ukakurenga ukabira icyunzwe kandi nta mutima urwaye kwa muganga wajyayo bakubwira ati nta mutima ufite wowe ukagira ngo bari kukubeshya kuko bapimishije ibyuma bya kizungu batabasha gupima iby'izo mandwa zikurimo ntibabashe kubibona si nicyo gusa zifite ubushobozi bwo gufata zigafunga igice kigishinzwe imibonano mpuzabitsina cya gice cy'ubwonko gishinzwe imibonano mpuzabitsina zikakizinga niho usanga abagabo bamwe bavuga ngo baranzinze ngo sinshobora ngo gutera akabariro ngo biranga iyo ngiye kubikora ngo biranga ngo sinzi ngo uwandoze ngo byagenze gute byose izo mandwa zifite ubushobozi bwo kubikora bashobora kuziguteza abantu bamwe bakabazi guteza mugira icyo mupfa cyangwa se mu muryango bakaziterekera bakaziha icyo bashaka bakazigutongera zikaza zikagufata zikagutera ibyo bibazo si nicyo gusa zishobora gufunga igice nk'icyamara ugasanga umuntu afite nk'umwanda mu mara yamara kwituma yamara nako yamara kurya ugasanga kuzajya kwituma amara iminsi 3 iminsi 4 kwa muganga yajyayo bamunyuza mu cyuma bamunyuza mu byuma bati wowe nta kibazo ufite genda unywa amazi litiro 5 litiro 10 utuzajya wituma wagera mu rugo ugasanga bya bintu biranze ariko ahangaye umaze kuhagera kuko ni byinshi cyane biteza uzasanga abantu bamwe bagira amajwi mu matwi yabo ugasanga umuntu aravuga ati wange abaminjerere mu matwi zihora zimvugiramo cyangwa se ati ndaryama nkarara nsimbuka imisozi ndwana n'abantu ndwana n'ibintu bimfata bikaniga bikageza ryari abandi nabo zikabafata intoki ziragagara amaguru ati numva arimo kujombamo ibintu bimeze nk'amahwa ugasanga umuntu abaye muri ubwo buzima amasaha bamwe yo kuryama bakaryama nijoro bakarara bareba byajya kugera nka saa 10 saa 9 z'ijoro bagatangira bakagira ibitotsi bagasinzira kandi ari amasaha y'akazi kuko za mandwa ntabwo ziba zishaka yuko ubyuka ukajya gukora zishaka gukuraza ureba zikakuraraho zikakubuza amahoro zikakubuza ibitotsi zikakubuza umutekano noneho bwajya gucya nyine zikagutera gusinzira kandi amasaha y'akazi ageze ukiranwa umunaniro mu kazi ugasanga abantu bafite ibyo bibazo ariko batazahantu bituruka ati hari wajya gusenga wajya mu idini biriya bintu byazamvaho umuntu akazasangira mu idini rero bya bintu bikimuriho bitarabashije kumuvaho babigisha nabo dufite b'iki gihe bati muvemo nyabingi batama shitana kuvemo bati bitega bikuvemo
abantu bakikubita hasi bakabirufuzi bamara kubirufuzi bakikubita hasi bakabasengera ariko bamara kugera mu rugo bamaze gutambuka bavuye muri rwa rusengero cyangwa se muri ya madini ugasanga bya bintu nanone birongere birabagarutse bikongera bikabuzura iwacu ntago ariko bimeze uraza tukagufasha yaba ari imandwa gakondo z'umuryango ushaka ko tuzikuvaniraho cyangwa tuzitereka zi ukajya uzikoresha ukazi ibyo zikeneye ukazi amaturu ukazi homwero ibyo birashoboka turabigukora cyangwa tukazi gukuroza zikagenda zikava mu muryango wawe zikava mu bana aho ni abantu usanga bafite abana abana batoya n'abana bakuru bajya kuryama ugasanga n'injoro barashiguka bakabyuka bagasimbuka uburiri bakiruka bati umwana wanjye se yabaye icyete byagenze gute naho ntari kumenya ko za mandwa z'umuryango bimye inzoga bimamye amata bimye icyo zishaka cyangwa se abantu bamwe bakaziterekera bakazibateza bo mu muryango guti runaka nibyo byo biteza amakimbirane wajya kumva ngo masenge ngarandoga ngo data wacu ngarandoga ngo nyogukuru nawe ngarandoga akuroga guteze kandi atagusanze mu rugo ngo agire icyo guha ahubwo ni za mandwa we yajya basha kugira icyaha uwo akagufata nkaho hari icyo ufite umwima none akavuga ati nimugende mu ndebe ruri ya mwana ntagira amahoro ntasinzire azanyibuka ndebe ugasanga bijemo kurimamo abantu bice ukavuga uti sinzajya kwa masenge sinzajya kwa data wacu kubera yuko barandoga baba bafite ibitega baneza nawo ntumenye ko ari za mandwa z'umuryango cyangwa se bakoherereza noneho ukaba waza hano twe tukagufasha zikakuvaho ugakora akazi kawe kakagenda neza ugatekana ukaryama ukorora ugatunga kuko no gutunga nabyo biba bigoye ufite za mandwa kuko zishobora kwica amatungo cyangwa se ukayorora yajya byara ugasanga zirapfuye buri munsi zikabyara zapfuye ubundi zikabaho zumye zitera imigeri zisakuza urumva ko za mandwa zifite uruhare runini zishobora kwangiza mu muryango nyarwanda abantu batabashije kubimenya ngo batugane baze tubafashe bere kugana ibyo by'amadini cyane bitagira icyo bibamarira ntabwo tuvuga ko batajya mu nsengero bakagombye kujyayo ariko bakibuka n'umuco gakondo w'abanyarwanda cyangwa se nibyo bafite bakumva bibarimo cyangwa se bakaza tukabibarebera tukabibafasha bigakira bikarangira hanyuma hari wenda abantu badukurikiye muri kano kanya bavuga bati ariko abavuzi gakondo kuki ibyo iby'iyobokamana batabyumva babashaka kumva ko byaba ari byo bikomeye cyane nta ushobora kubyumva gutyo uwo muntu wamubwira iki ngira ngo umuntu wavuga ko tudakunda ibyanditse muri Bibiliya cyangwa se dushobora kuvuga Imana nabi ngira ngo yabatandukiriye kuko n'abasogokuruza bacu n'abakurambere bacu Imana bari bayizi nkuko natangiye kubivuga bakoraga ibintu byose ariko bakavuga ngo Imana yacu rurema yacu Imana y'Rwanda igataha Rwanda niyo mpamvu usanga abanyarwanda barakundaga Imana usanga abantu bafite amazina avuga ngo Habimana Mukamana ugasanga amazina yose ubu ugiye kuvuga ukagenda wongeraho mana wasanga nk'abantu nka miliyoni zingahe mu Rwanda bayafite kandi ugasanga n'abantu bakuze bafite imyaka za 40 za 50 za 60 ni ikigaragara ko rero tutarwanya ibyo bintu byo gusenga cyangwa se ibintu byo guterana cyangwa se tutarwanya icyo gitabo cya Bibiliya kirimo ibintu by'ubuhanga ntabwo tubirwanya rwose turabyemera nayo mpamvu nakubwira natwe igitabo turagifite dushobora kutajya mu materaniro ngo tujye guteraniramo hariya kuko twebwe tugisomye dusanga havuze ngo nzagendera muri bo nture muri bo nzaba imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye cyangwa se imibiri yanyu n'insengero zanjye twe turabyemera ntabwo tubirwanya rwose ya tugana ku musozo w'ikiganiro tugiranye kuko tuzakomeza kuganira namwe utaha muzatubwira ni miti hano mbona hano mufite myinshi itandukanye mutugire niyo mwibandaho nagira ngo mwongere mwibutse ahantu mukorera abantu hanyuma munababwire nomero zanyu za telefone bashobora kubaboneraho mu gihe baba bafite ibibazo nk'ibyo watubwiye haruguru ndetse n'ibindi bitandukanye mwabafasha dore ndi kubona ari ana mavuta y'intare nayiki aya ni amavuta y'intare ngira ngo iyo tuvuze ngo amavuta y'intare abantu bamwe batangira kutubaza ibyo bibazo n'ahantu baraza bakabitubaza ati se intare ziba hehe ko mu Rwanda bazikuye kure ese murazikama muzikura mama mata bama mata mukabona amavuta bigenda gute ati se ntiyakurya ugasanga ni ibibazo birebire ariko dukunze gusubiza igisubizo cyihuse gisobanuye tujye dusubiza tukavuga ngo amavuta amavuta y'ingurube aboneka gute ese ingurube barayikama aya mavuta rero uburyo aboneka twebwe muri bihugu duturanye byinshi biteri atari hano mu Rwanda ibyo bisimba nk'izi nkuko muri kuzibona yaba intare yaba ingwe n'iki muri kuzibona aha ngaha
aho hanze muri ibyo bihugu yaba ari Uganda muri Tanzania ndetse no mu bindi bihugu babasha kubona izo nyamaswa bakazigirira nabi noneho bakazitega ni nk'abarushimusi niko nabyita noneho bamara kuzishimuta bazishyize mu mutego kuko iyo ntare nyine irya ngira ngo ntirya n'ibyatsi hari kuko nakunze kuyibona sinigize mbona ibyatsi nabikira gushaka kubitungwa n'inyama noneho bagafata za nyama zazo bakazikaranga bakaziyaza bakabona amavuta nkuko babona y'ingurube nubwo buryo ayo mavuta aboneka hari kindi warumbwiye ati ese abantu bagushaka bafite ibyo bibazo by'imandwa za gakondo izo bohererezwa abantu batezwe amahembe za gakondo z'umuryango batagira icyo bahubwo bakagana mu nsengero bakazagumamo bakamugara bakabateza kurwara amaguru umutima ndetse n'ibindi abaganga bakizungu badashobora kubona ngira ngo iyo miti yose turayifite ngira ngo barayibona hari hano iragaragara bazaza hangaha tubafashe kuri ibyo bintu bijyanye n'igice cyo gutera akabariro kidakora ugasanga za mandwa zaragufashe cyangwa se barazikoherereje ugasanga uti ngiye ndabipa cyangwa se ngiye gutera akabariro binsaba kwishakisha uti manzu nkoreho numve bigende gute cya gice gishinzwe imibonano mpuzabitsina kidakora ahantu uraza tukakizingura kigakora ukamera neza ukaba muzima cyangwa se za mandwa babantu batewe n'imandwa zikabuza kwituma igice kijyanye n'amara ntigikore neza umuntu ugasanga aramara iminsi atatagiye kuri wesi cyangwa se arituma rimwe ku munsi ugasanga byamutera kanseri y'amara bakamubwira bati genda unywa amazi litiro zingahe ahangaha tubafitiye iyo miti si n'icyo gusaba abantu bagumiye ubahezi wabo abona bo turabafasha tukabazingura bakabasha kugira ubuzima bakaba bazima noneho bakubaka urugo bakaba bazima kuko dushaka no kubaka umuryango nyarwanda nabo bantu bafite nyine ibitega imandwa zibararira mu ngo bashobora guhitamo ibintu bibiri kuzibaterekera bakajya baziha nk'uko basekuruza bazihaga cyangwa se tukanazibakuriraho bakagira amahoro bagatuza ntibagire ikindi kibazo ngira ngo rero batugana nk'uko ari ubitubajije dukorera i Nyamirambo mu mujyi wa Kigali Nyamirambo kuri 40 ahitwa ku musigiti wa Sezike yuhageze naho ngaho telefone zacu zo zirahari ni abakoresha MTN ni 0789382195 abakoresha Airtel Tigo nabo ni 0782288162 ngira ngo izo nomero zacu ziba no kuri WhatsApp kandi ntago dufasha abantu bari hano mu gihugu gusa kuko urasanga hari abantu babashije kujya gukorera hanze y'igihugu bakagenda batubahirije amategeko y'imandwa nabo cyangwa se batagize ikindi kintu bakora bamara kugera handi bageze bari Burayi bari muri Amerika bari no kuyindi migabane wenda ya Afrika hirya kure ugasanga za mandwa zibagujije amahoro ntibasinzira ntibahwemye mbese ntibabasha kurya mbese nta na kimwe kigenda umuntu ati abagore bamaze kuba batanu abagabo bamaze kuba batanu baraza bose bakagenda bakaninda bakigendera nicyo za mandwa ziba zishaka kubera ko utazikorera icyo zishaka abo nabo bari kure turabafasha dufite uburyo bwo kubaha imiti hano dufite uburyo imiti bageraho ku buryo iminsi itarenze 5-3 niyo yaba ari muri za Canada mu Bwongereza no ku mugabane w'i Burayi ndetse n'ahandi babasha kuyiboneka bageraho kandi bagakira vuba. Ya turagushimiye cyane rero dushimira kandi n'abakomeje gukurikira ibiganiro byacu mukomeze mugire ibe byiza mukore subscribe musharinge ndetse munakore comments mutubwire ibyo tubongerera mu biganiro tubagezaho bitandukanye nabo reka tugushimire cyane kandi wakoze kuduha umwanya namwe murakoze cyane kandi ni karibu wacu muri isanga